Nongeye kubasuhuza neza neza uyu munsi. Noneho ndaje ngo dukomereze muri DR Congo kwande kwa Tshisekedi. Dore uyu munsi byasaze, noneho ibyo mwitaga imikino byabaye ibya nyabyo, yewe ku mpande zombi, M23 DR Congo, yewe AFC M23 ubu ngubu yagiranye ibiganiro na DR Congo mu gice cya Zimbabwe, ariko ntago byari byamenyekana neza imyanzuro yafashwe. Mwabimenye, mwamenye ko ubu ngubu Tshisekedi akeneye ikibuga cy'indege ku ngufu, bibe mu biganiro cyangwa ku masasu, bakwifashisha RPG, yewe M16 cyangwa amakompora. Aka kanya ka Tshisekedi ashaka ikibuga cye cy'indege cya Goma, yewe dore ko yacyubatse ntawe umufashije. Ayo ni amagambo avuga buri munsi kandi asubiramo buri kanya. Nuko nguko rero Willy Ngoma yamaze kuba yabyemeza ko ariko Tshisekedi arimo kubabwira. Gusa uwo bita Emmanuel Sultan Makenga we yavuze ko bidashoboka, kereka habayeho inzira y'ibiganiro cyangwa bakaba bagira umuhuza wo kubahuza. Ngaye nguko rero amakuru yacu ni uko nguko tugiye kuyatangira, kandi mbanje kubabwira ingingo z'ingenzi zikubiye muri aya makuru. Ngaye nguko rero mbanze mbasuhuze mwese mudukurikiye kuri radiyo yacu, yewe na televiziyo byacu. Abo muri Musanze ndabasuhuje, yewe Rutsiro no mu Gahunga ujya zaborera ndabasuhuza. Ntitwakwibagirwa Gisenyi, yewe ari ihana imbibi naho tugiye gukorera ikiganiro i Goma, dore ko ariyo icyicaro cyacu giherereye. Njye mukurikira ni wa wundi wanyu Imana yabihereye, uzajya ubagezaho amakuru buri munsi, yewe amakuru yizewe tanu kwa tanu. Mwumve ko ubu ngubu tuzamutse neza cyane rwose. Gusa banza urebe aka kavideo gatoya, yewe ni short video, ndaje nkubwire n'ibindi, ariko banza ukarebe nawe ucishemo ijisho urebe ibyo ari byo. Turi inyamaswa zifite aho tuvuka. Muyanywe sha, muyanywe. Abakongomani. Igihugu ni cyacu, let's go. Amazi niyo ni yacu. Abakongomani twese twabamarira. Umwe ni urukundo twate Kongo, Kongo we, Kongo wabo wabeza we, Kongo wabo w'imisozi, janicara ngatekereza abana Ntibakimasisi. Kongo, munywe amata sha, munywe amata di. Yes, ndagira ngo mwabibonye rero mwese ukuntu byifashe ku murongo w'urugamba. Aba ni abasirikare ba M23, yewe bari kunywa amata nta n'icyo bibabwiye. Mbaza ngo baririmbaga ngo iki? Twe turi abakongomani, igihugu cya Kongo tugomba kucyubaka 100%. Naho Tshisekedi yahagurukana n'abe bose n'ibye byose, ntago azigera asubiza M23 inyuma. Undi ati kama mbaya mbaya, icyangombwa ni uko ikibuga cy'indege tugifite kandi ntiduteze kukirekuza. Aho kukirekuza tuzacyongera tucyagure, yewe natwe tugikoreshe nk'abakongomani. Ngaye nguko rero andi makuru ndaje nayo nyakomeze mbabwire buri kimwe cyose cyose. Yewe aka kanya Tshisekedi asohoye urwandiko yewe ruteye ubwoba, rurimo amajwi avugira mu nkutenye z'isi. Mbaza ngo avuze ngo iki? Ntabwo avuze ngo mukine umupira cyangwa murebe za sinema, wapi. Aravuze ngo ikibuga cy'indege aragikeneye bitarenze mu cyumweru kimwe, ngo azifashisha buri kimwe cyose cyose ku buryo ikibuga cy'indege agomba kukibona. Niwe wacyubatse, ntago Sultani Makenga yacyubatse. Ayo ni amagambo ya Tshisekedi Tshilombo, perezidenti wa DR Congo, akaba ari nawe ukuriye abasivile bose, dore ko atigeze ajya ku rugamba cyangwa nta gisirikare azi. Ibyo nibyo abaturage bamuziza. Ahubwo se wakwibaza ngo biragenda bite nyuma y'uko Emmanuel Sultani Makenga asomye iryo tangazo? Nawe ahise yandika irindi agira ati biraca mu nzira y'amahoro y'ubumwe, yewe tugomba guhuzwa na perezida wa Ghana, bitabaye ibyo tuzajye muri Katari. Naho wowe ubwawe Tshisekedi ntacyo wakwigezaho kuko. Turakurenze rwose, abasirikare bawe bazatwiyungeho, nibatatwiyungaho tuzabica tubamare, kuko urabizi nta keza k'intambara, kandi intambara ni wowe uzikurura buri munsi. Aravuga ati: "Reba, mu minsi ishize twahanye kontara yewe yo kumara amezi 2 tutarwana, wowe bwarakeye uhita utugabaho igitero, abasirikare bacu bagera muri 50 barapfa, 20 barakomereka." Ayo ni amagambo ya Sultani Emmanuel Makenga, niko yivugiye mu nyandiko yandikiye Tshisekedi Chilombo. Gusa Tshisekedi we nta kintu yigeze asubiza, yabirebye kuko M23 yabinyujije kuri Twitter yayo. Nawe ushobora kwibaza ngo biri bugende bite rero? Aka kanya aho bita Bunagana ubu ngubu ibintu byahindutse cyane rwose, niho M23 yahereye, ngira ngo murabyibuka. Abamotari yewe n'abashoferi batangiye kugenda gukorera za permis, nta gutwara mu kavuyo nka Kongo. Igihugu Sultani Makenga ashaka kucyubaka we ku giti cye. Ngaye nguko rero, kora subscribe kuri channel yanjye yitwa Simuha kugira ikiganiro tuzakora ejo cyangwa ejo bundi kizakugereho ukirebe. Ngaye nguko rero, mugubwe neza, ndabakunda cyane rwose, ndacyahari.